umpe Bibiliya kuko ari inezeza, umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma Yeremiya igice cya 27, 28, 29, 30, 31, 32 na 33. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Yeremiya igice cya 27. Inama yo kwigomeka kuri Babuloni. Intumwa zavuye mu bihugu byinshi, bava muri Edomu, ni Mowabu, ni Tiro, ni Sidoni, bose bahurira i Yerusalemu ngo bajye inama yo kugomera umwami Nebukadineza. Imana yategetse Yeremiya kwambara amapingu no kwikorera igiti bazirikagaho inka zihinga gishushanya uburetwa. Maze abijyaniriza ntumwa arazibwira ati, Uwiteka Nyiringabo utegeka kandi utavuguruzwa yavuze ko mwese muzaba abagaragu ba Nebukadineza. Nubwo abami baterana ari benshi, nta n'umwe ushobora kurogoya umugambi w'Imana. Igikwiriye abari mu isi bose ni ukwicisha bugufi no kugandukira Imana. Yeremiya igice cya 28. Hananiya umuhanuzi w'ibinyoma. Umuhanuzi wa kera witwaga Hananiya yafashe Yeremiya amuzirika ibiti 2 ku ijosi imbere ya rubanda, maze aramucecekesha ndetse arahanura ngo abajyanywe i Babuloni bose baragaruka mu myaka 2 gusa. Maze Yeremiya arasohoka arigendera. Abantu b'Imana bakwiriye kuranga no gucisha make nka Yeremiya. Bukeye Imana ituma Yeremiya kuri wa muhanuzi mubi witwaga Hananiya ngo abahanuzi b'ukuri ni abahanura ibintu maze bikaba. None kuko wigisha ibinyoma uzapfa muri uyu mwaka. Imana ntizihanganira abahanura ibinyoma mu izina ryayo. Yeremiya igice cya 29. Kwifuriza igihugu utuyemo amahoro. Yeremiya yandikiye Abayuda bari barajyanywe i Babuloni, ababwira ko bagomba kubaka amazu bagaturayo. Yababwiye guhora basengera igihugu batuyemo kugira ngo kigire amahoro. Ni byiza cyane kwifuriza amahoro aho dutuye kugira ngo natwe tuba amahoro. Muri urwo rwandiko Yeremiya yaburiye abahanuraga ibinyoma bose ngo barekeraho kuyobya abantu. Imana yifuza ko twese tuba mu murongo umwe w'ijambo ryayo tukarigenderamo duhuje umutima. Yeremiya igice cya 30. Itegeko ryo kwandika. Kuko abantu bamaraga igihe gito maze bagapfa ndetse n'ibyo bahanuye bikibagirana, Imana yategetse Yeremiya kwandika mu gitabo ibyigisho byose yatangaga. Ubuhanuzi bwose yahanuye yahise atangira kubwandika ngo abantu b'ibihe byose bazabwisomere. Imana yatangaje ko Abayuda nibisubiraho bazagirirwa impuhwe bagasubira iwabo. Twese Imana iduha umutima wisubiraho. Yeremiya igice cya 31. Isezerano rishya. Imana ivuga ko izaba Imana y'imiryango ya Isirayeli yose. Si Abisirayeli gusa, ahubwo ni Imana y'amahanga yose. Yeremiya yahanuye n'ivuka rya Yesu ryakurikiwe no kwica abana b'abahungu batarengeje imyaka 2. Yaravuze ati, ijwi ryumvikanye i Rama ryo kurira no kuboroga. Rasheli yanze guhozwa kubera abana be bari batakiriho. Imana Nyirijuru nisohoza ubuhanuzi bwose ndetse nizahanagura amarira ku maso yacu. Yeremiya igice cya 32. Kugura umurima mu ntambara. Igihe Yerusalemu yari igoswe n'ingabo,
ndetse na Yeremiya afunzwe muri gereza yaravuze ati, Hanameli mwene data wacu yaraje ansanga muri gereza maze arambwira ati, gura umurima. Nuko menya ko iryo jambo rivuye ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Kugura umurima mu bihe by'intambara cyari ikimenyetso cy'uko ubuzima busanzwe buzagaruka. Igihe ibibazo byaturutse impande zose, igihe wabuze aho werekeza, ibyawe ujye ubitura Imana maze wibere mu buzima busanzwe, kuko Imana ariyo murengezi wacu. Yeremiya igice cya 33 ishami rya Dawidi. Uhoraho aravuga ati, ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Imana niyo ikiza abantu mu buryo bwinshi. Igihe Abayuda bari bihebye ndetse n'isi yose iri mu mwijima, Imana yatangaje ko ishami rya Dawidi ari ryo Kristo umwami azazana amahoro mu isi, kandi ko abantu bose bazabona agakiza k'Imana. Isezerano ry'Imana rihoraho iteka, kandi kugira neza kwayo kugendana natwe iteka ryose. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo, umpe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, inama mpuzamahanga yo kwigomeka kuri Nebukadineza yabereye. Icya kabiri, kuki Imana yategetse umuhanuzi Yeremiya kwandika mu gitabo. Icya gatatu, kugura umurima mu ntambara byasobanuraga iki? Imana ibaho umugisha.